igihe cyo gukora ku iteka kirageze. Imana izi kwishakira inzira. Imana ifite ubundi buryo. Ubwo yakoresheje uri kubyara, izakoresha ubundi abana bige. Ubwo yakoresheje washatse, izakoresha ubundi, izaguha inzu bazi ko utazayo. Ifite ubundi buryo. Imana izi kwishakira inzira. Witerwa ubwoba n'ibihurimo. Ibi bihu utarabikandagiramo, nyir'ibihe yari azi ko tuzabikandagiramo. Yesu ashimwe. Aleluya. Dukomeje gushimira Imana yarinze mwebwe mwese muri mu iteraniro. Shimiye Imana cyane yandinze. Uyu munsi wari umunsi mubi cyane, imvura yaguye, ariko turashimira Imana yabanye natwe. Dushimiye mushumba Imana yakoresheje akadutumira. Imana imuhe umugisha, ikaze uba waduhaye, natwe turari kwifurije mu bwami bwo mu ijuru. Nitwa Nyirapasika Vestine, ndi umubyeyi, nanjye mbarizwa muri ADPR, ariko icyo si cyo nirata, igikuru ni uko Yesu yanyemeye. Hanyuma twihute twongere ijambo rito ku ijambo Imana imaze kutuganiriza inyuze mu mukozi wayo, kandi Imana imuhe umugisha. Reka dusome ijambo turasanga mu gitabo cy'imigani, ibice 11, turasoma umurongo w'8. Dusome ijambo ry'Imana turasanga mu gitabo cy'imigani, ibice 11, umurongo w'8. Dusome mu izina rya Yesu. Hari ijambo rivuze ngo umukiranutsi akizwa amakuba, umunyabyaha agasubira mu kigwi cye. Dusubiremo. Haravuze ngo umukiranutsi akizwa amakuba, umunyabyaha agasubira mu kigwi cye. Tunejejwe n'Imana. Imana ntabwo irarikira abantu bayo ubusa. Imana ni umutetsi mwiza, uzi guteka ibyo kurya bikwiranye n'inzara abantu bari bafite. Buse muranyumvise? Reka nongere nsubiremo. Ndavuze ngo turashimira Imana. Imana yacu ni umutetsi mwiza. Iyi Imana izi guteka ibikwiranye n'inzara dufite. Muyigirire guca. Tugiye kuganira ku iri jambo rivuga ngo umukiranutsi. Umukiranutsi. Reka mbisubiremo. Tugiye kuganira ku iri jambo rivuga ngo umukiranutsi. Nashaka abari mugufi, nashaka abari muremure, n'abikibongi cyangwa sabe muto muto, kuba kiranuka. Imana iravuze ngo azakizwa makuba, kandi si ibyo byonyine. Umunyabyaha akwiye gusubira mu kigwi cye. Uyu mukiranutsi nashaka abatuye mu cyaro, ahatuye si ikibazo, igikuru ni ukuba kiranuka. Oya, reka mbisubiremo. Uyu mukiranutsi nashaka abatazi gutebeza neza. Uyu mukiranutsi nashaka abatuye mu cyaro kure, ariko kuba kiranuka, umva, azakizwa amakuba. Kuba akira mbese umubare w'ibanga password ni ugukiranuka. Mubwire ngo Imana ibidushoboze. Iki gitabo abahanga bavuga ko cyanditswe n'umugabo witwa Salomo. Salomo avuka ku mugabo witwa Dawidi. Kandi abahanga bavuga ko Dawidi yamubyaye mu buryo butemewe n'amategeko.
ariko turashimira imana itaturebera muri kavukire uziko mutanyumvise de narimvuze ngo turashimira imana itaturebera muri kavukire buryo icuza kiraruta uvuka aho wavukiye ntibikureba igikuru nica imana izagukoresha byagenze uti umunsi umwe Dawidi ngo yohereje ingabo ku rugamba arangije yisigarira mu rugo umva uko bibiliya ivuze wigiye ari gutembera narasomye ngo yari ari kugendagenda hejuru ubanza ari etaje noneho sinzi ukuntu ngo yarungurutse abona umugore uri kwiyuhagira Dawidi afatwa n'irari aragiye ageze mu rugo abaza abagaragu ati umugore mbonye ufite imisatsi imeze guca na guca afite agapoka meza uko amugereranije baravuga ati uwo mugore uvuze uko umutubwiye uko ubonye ateye ni Batisheba umugore wa Uriye Dawidi ati Uriye wa undi uri ku rugamba abandi bati nuwo mugende mumunzanire baragiye baramumuzaniye Bibiliya avuga ngo nuko bararyamana Dawidi yibwira ko birangiriye aho naho ntabwo birangiye igihe gito umugore araza ati burya ntabwo byarangiriye aho ndatwite kandi uziko mubohereje ku rugamba umugabo wanjye nawe arimo Dawidi ati ibyo byikujana kure mfite uko ndabirangiza muroko umuntu asibanganya ibimenyetso by'icaha ariko amaherezo akazafatwa uziko aba bantu batanyumvise narimvuze ngo umuntu asibanganye ibimenyetso by'ica ariko amaherezo akazagira gute hari abantu bazi gufata ikinyoma rero bakagishakira ibimenyetso umugore wa mukapotifari abahanga bavuga ko uyu mugore yitwaga Zoreka ngo yabonye Yosefu amucitse ari yaranja ngo ashaka kumukuraho umwitero aho umukwe yaravuga ati ndagufatishije mbese afata ikinyoma agishakira ibimenyetso ariko turashimira iyi twicaye imbere izi gushira ukuri ahagaragara kuko ni nayo kuri uyu mugore ngo ararira ngo yitwaga Zoreka abahanga bavuga ko ngo uyu mugore yari mwiza kandi nawe yari yiyiziho ko ari mwiza ngo yari afite uburanga rero buriya abahanga bavuga ko ngo yari afite abaja benshi we mu rugo abaja noneho ngo hari abagore bari bashinzwe kumuhatira ibirayi n'ibijumba noneho kubera ko nawe yiyiziho ubwiza agatambuka ni fiyeri abagore bari guhata aho kureba ikirayi bari guhata bakamurangarira ngo bakaba bikebye intoki kuko yari yiziho ubwiza rero ngo ashaka kugusha Yosefu yibagirwa ko Yosefu iyamuhamagaye ihagarara ku mukiranutsi ikamukiza amakuba Yosefu ati wambonye Yosefu ati mbona iyampamagaye ubwiza mfite ntabwo uri kubureba Yosefu ati ifite ubwiza nivuga bikaba yategeka bigakomeye ubwo ati nuko reka abandi bari kwike binoki Yosefu ati ni abataravuganye nayo ngo afate iby'imana yamukoreye bene se bamaze kumuta mu rwobo aha agaciro ihene yapfuye wakarokoka ngo iyo neza yima ayigeretse kuri Zoreka asanga Zoreka nta bwiza agira ubwiza bufitwa n'ikura umuntu mu bupfubyi igakura umuntu mu bupfakazi ngo abona niyo nziza cyane kuruta Zoreka dore impamvu abantu bahora bagwa buri munsi bareba ku byo Imana itari yakora iyo ureba Imana mu byo yakoze uhita uvuga ngo nibyo itari yakora izabikora iyo ureba Imana mu byo itari yakora uhora ureba bagusize uyu imvura yaguye
Vewe ti anyuraho ntarikose imana imburire na gikumi nibagirwa ko naya maguru hari abatayafite bicaye mu kagare iyo uri kurebera imana mu byo yakoze ureba ibyo wasize kwati na hahandi sinari kuhava nukubera imana Yesu ashimwe ngo afate iby'imana yamukoreye yibuka ukuntu bene se bicajwe no kurya iyo usomye mu gitabo cy'itangiriro niho byumva neza ngo bene se bamwitegeye kure bavuga bati nguriya karose kandi papa wamudukizaga ntawuhari bibagirwa ko nubwo se yasigaye mu rugo ariko Yosefu ari kugendana niyavuganye nawe ngo bicajwe no kurya niko bibiri ivuga bamwitegeye kure akiri kure arabati nguriya karose papa wamudukizaga ntawe Yuda ati nshingi ukuntu cyajaga kiraturega papa akaba yaragikunze akakidodera n'ikanzu ibiryo byacu sinda birya ntaracica ndabanza kucica ubundi ibiryo ndabirya nyuma ngo bemeze inama ko bagiye kumanza bamwica ibiryo bakabirya nyuma agiye kubagera iruhande Rubeni ashyira agatoki hejuru ako gatoki nakiki Rubeni ati mwareka mukanyumva Yuda turamenye ntubugiye kudukiza Yosefu kuko uhangaye ukamudukiza wapfa mu cimboce Rubeni ati nyine nje sinshaka kumubakiza ariko ndi kubabwira ko nshonje nanjye igitekerezo cyanjye ni mu cyumve ndashonje sinategereza igihe muramwicira ngo arihonge kumwica simbi babujije mumufate mube muramwica nanje ndaba ndi kurya noneho ibiryo ndabirangiza namwe mumaze kumwica Yuda ati data we ubu sinitumwica ibiryo ukabimara turi kuziki Rubeni atumva rureka tubihindureho gake mureke tubanze turye bicazwa no kurya uzi ko bicazwa no kurya tugatabarwa uzi ko aho ugeze ari uko imana ateje abanzi we kuba bicaye bakagira ibyo bahugiramo nayo ikakugeza aho yashatse kukugeza burya nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa muyikomera amashyi yo kabyara ariko rata mana yashatse gutabara umuntu ntabwo ibura inzira sinzi iminota bampaye rero umushumba yavuze ngo nimbwirize ariko ndacungana n'igihe amahirwe mfite nuko murari kesha muracafashwa haleluya haleluya Yosefu abwira muka Potifari arambwira ati yandengeye niyikurusha agaciro wowe imbere yanjye ntacu uvuze ifite agaciro niyandokoye ikankiza amaboko y'abagome c'était très nice nari ndi kubabwira ko hari abantu bafata ikinyoma bakagishakira n'ibimenyetso hanyuma rero c'était leo ariko nibi ni ngombwa ngo mbivuge nge mbonye hari inyubako y'ibitagangurirwa nge kona mbona marayika araje afashe ya nyubako ayinyuzamye inkota ibitagangurirwa birasenyuka nongeye kubona mbona hari byari bigeze kuri bitatu ngiye kubona mbona nabyo byari birimo inyoni ariko izo nyoni nabonaga zidafite amababa mu bigaragara zari inyoni z'ibyara ngiye kubona mbona rero marayika n'ubundi atunzeho ya nkota ibyari mbona birahiye birashize na byabyana byari birimo biba birashize numva ijwi rimbwiye ngo bambwire ngo ku bwanje nzabyikorera ntacyatuma izina ryanjye Dawidi abwira Batisheba ati humura njyewe nzabyirangiriza ntibigutere ubwoba Dawidi ngo atuma ku mugaba w'ingabo witwaga Yowabu arambwira ati nyoherereza Uriya ndi kumushaka Yowabu ashyira mu bikorwa ibyo umwami avuze yohereza Uriya ngo agere kwa Dawidi Dawidi atari ubuntu unaniwe
Uriya ati ntago naranirwa kunanirwa kuko turara ku gasozi. Dawida atumva rero. Genda uje kuryama mu rugo. Ngo ashaka nibyo kurya ngo amushakira ibyo kurya byiza. Ashaka imiceri na za kawunga nibiki. Atabagaragu nibaguherekeze. Ugenda uje mu rugo uje kuruhuka tuzavugana ejo. Nubwo amutekeshereje ibyo kurya. Nubwo atanze kawunga n'imiceri nibiki. Uriya ngo ntiyajiwe. Ntiyemera kuja kuryama iwe. Ahubwo ngo aragenda yiryamira abwira abikoreye imiceri ati nimugende. Nimugende. Bati kwa tubwiye ngo tujane. Dawidi ati mugende nje ndabasanga. Uriya ati mugende ndabasangayo. Ngo yirarira hamwe n'abagaragu inkuru igera kuri Dawidi babwira Dawidi bati na ya miceri yose ntabwo yakanze Uriya ahubwo yirariye hamwe n'abagaragu Dawidi ngo ahamagara Uriya ahubwo ati niko ibyo bambwiye n'ukuri Uriya ati biki barambwiye ngo ntabwo wagiye iwawe Uriya ati ntabwo nari kubona ukongi wanje Uriya yavuze akantu karyoshe nkunda aramubwira ngo ingabo z'Abisiraheli ziri ku gasozi n'isanduku y'Uwiteka nayo iri hehe ntabwo nari kubona ukuntu ujya kwinezeza iwanjye mu rugo umva Dawidi ngo akora irindi kosa afata inzoga aramusindisha kandi cyari kizira mu Bisiraheli nubwo amusindishije Uriya sindanye ubwenge Nubwo amusindishije Uriya ntabwo kambo kimutegetse nibyo koko arasinze ariko ngo asinda nari kugenda aja kwamwe n'abagaragu inkuru iragenda igera kuri Dawidi nubwo ntabwo yigeze agenda anari kumwe n'abagaragu Dawidi ngo aramuhamagara Dawidi akora irindi kosa rikomeye arangije afata ukuboko kwarandika ukuboko kwe arandika yandikira umugaba w'ingabo ahubwira ngo Uriya kigera aho ngaho umushore imbere ubundi muhani mumureke umushore imbere mumureke ubundi bamwice Uriya urupapuro ararujyana ngo ageze ku mugaba w'ingabo ararumuhereza neza uko barumuhaye umugaba w'ingabo asomye ashira mu bikorwa ibyo bamubwiye niko byagenze Uriya ngo bamushora imbere baramuhana rapfa icakora nasomye bibiliya irambwira ngo uwo munsi hapfa ingabo nyinshi z'Abisirayeli kubera iki mukiranutsi witwa Uriya wapfuye hanyuma Yowabu afata intumwa arayibwira ngo genda ubwire Dawidi byabaye byose tubimuhishe icakora nubona arakaye umubwire ngo na Uriya nawe yapfuye ni nkaho yari agiye kumubwira ati umubwire ngo ntarakare ko ibyabaye niwe wabigizemo uruhare intumwa yaraje igeze kwa Dawidi ngo imutekerereze ibyabaye Dawidi atangiye kurakara numwiti kandi umva uko byagenda Yowabu yambwiye ngo na Uriya nawe yapfuye Dawidi yarahagurutse ubwo arahanura aravuga ngo umbwire Yowabu ngo nahumure inkota yica umuntu irindiriye undi arahanuye umva uko byagenze nubwo Uriya apfuye nubwo Dawidi azi ko birangiye ariko Imana irebera abakiranutsi ndashimira Imana ireberera umukiranutsi Imana yo ngo ntiyaceceka kandi Imana iracyafite abantu nubwo ba Dawidi bari gukora ibya birengagije ineza y'Ima Imana iracyafite ba Natani Imana iracyafite aberekwa iracyafite ababwiriza kandi birinda ibya Imana yo kabyara ngo ibyereka Natani mu nzozi iramubwira ngo kandi Natani we kuba nkigufite uri amaguru yanjye ngira kwa Dawidi icakora nugerayo mureke mbabwira akantu gakomeye uzi ko Imana izi igihe tutarakigeramo reka nongere ngasubiremo witerwa ubwoba n'ibihurimo ibi bihutarabikandagiramo nyiribihe yarazi ko tuzabikandagiramo hoya
kuyango nawe ngurabibona ngo ibintu byarahindutse ntacyahindutse kiriho ibitwabikandagiyemo imana isiko tuzabikandagiramo hanyuma imana iramubwira ngo genda umubwire maze ntumubwire ko weretswe utaje no muri gereza ahubwo uramucira umugani ndashimira imana iziko turi mu gihe kigoye ni ukuri kw'imana ariko mana we kigenda gushimiye twagikandagiye muziko tuzagikandagiramo muvuge ngo nibyo natana araza yambaye udukweto twitwa kuko umwami imana izantabara yakubise mwa kagofero kavuga ngo iyo iza uzakira umumari guhoza ijisho haraza ati Dawidi muraho Dawidi ati muraho neza haraganiye Natani ati reka ngucire umugani Dawidi ati kagira inkuru Natani ati mu gihugu kimwe mu mudugudu harimo abagabo babiri umukire ndetse n'umukene ariko umukire akagira intama nyinshi umukene akagira agatama kamwe bukeye umukire agira abashitsi aho gufata mu ntama ze afata agatama kamwe k'umukene arakica akazimanira abashitsi Dawidi ati kwa jena na Yesu ndashwanyaguza ndamenagura ndanetarariza ndaritagura ndavuma ndavumiriza muri iki gihe hari abantu bakimeza guco ndahambiriza ndashwanyaguza ndaritagura uwo muntu aracabaho Natani atawa naraharida Dawidi ati wabaye ariho none akagira ingorane akaba ari mu gihugu cyanjye akwiye kwicwa Natani ati aha kandi akabanza kariho uwo mukene agatamake agakubye inshuro zingahe enye Natani ati sasu wa santi vrema donko ndibaza amena humura igihe cyo gukora ku Uwiteka kirageze imana izi kwishakira inzira imana ifite ubundi buryo ubwo yakoresheje uri kubyara izakoresha ubundi abana bige ubwo yakoresheje washatse izakoresha ubundi izaguha inzu bazi kutazaye ifite ubundi buryo n'imana izi kwishakira inzira ntabwo itegereza abayishakira inzira Natani ati vurema ababonye umwanya wo guhanura aba tuba mukire ni wowe wagize ngo yongeye gutokesha nuko ntari impari ariko ameze nk'uwa kubiswe n'inkuba yaciye bugufi amagambo ashira ivuga atangira kurira Imana iti Natani ati Imana iricujije muroko uzirinde icyatuma Imana yicuza uzirinde icyatuma Imana yicuza aka gasura ni ukuberayo iyo haba kubwa abantu ukosa ntabwo aba ari kosa nuko ariyo yabigeze mu ruhari muyizamurira amaboko twatunguye abantu twatunguye iminsi ukusa siko wakagombye gusa uko wicaye sikuba wicaye twatunguye iminsi uzirinde icyatuma Imana yicuza ubu bwongo iyikoraho gato twari gutoragura amashashi ikanda buto gato nawe uba wicara mu igari umuririmbyi aherutse kurimba ngo akagasura dufite ni Yesu ibi byishimo dufite ni Yesu ntabwo ari umuntu wabigizemo uruhare usubije amaso inyuma wasanga mu muryango hari abapfuye ibirenge bimeze guca hari abapfuye batazi kwambara na kamambiri ariko wowe no mu mibyizo ba washizemo cyo mugire guca ariga ejo bundi niho nababwiye ngo natwe ubwacu turi ibihamya natwe ubwacu turi ibihamya dufite icyatuma dukorera imana ntawe uduhasa ushubije amaso inyuma wayikorera ntawe uguhasa ati cyagiye burya amaguru aba yaravuyeho iritambika amaguru abaho cyagiye burya amaboko byari birange iritambika amaboko abaho burya mba naragiye muri gereza no muri gereza iritambika ifunga inzugi uzirinde icyatuma Imana yicuza Natani ngo aramuhanurira dufite umwanya muto
amubwira ibintu bikomeye amubwira ko Imana imuhagurukirije ibyago imu amubwira ko inkota itazaviwe mu rugo amubwira ibintu bikaze amubwira ko we yabikoreye mwiba ariko ko abagore be bizabera ku musozi amuhanurira ibintu bikomeye aramubwira ngo kandi kugira ngo umenye ko Imana yababaye n'umwana wabyaranye na Batisheba ntabwo azabaho Natana amaze kugenda umwana wa Dawidi na Batisheba ngo bararwaye Dawidi yanafashe n'ibihe by'iminsi irindwi hari abantu basenga amasengesho batazahemberwa hago raze kwe turi gusenga yo tuzahemberwa mugire guca ara kanu navuze kuri YouTube arige nigeze kuja gusenga nifitiye ibibazo paguruka njenyine ndavuga ngo nta n'umuntu turajana ngo ngere ku musozi nifitiye ibihe byiza ndi gusenga ndi kubwira Imana nishaka kungira neza ngiye kumva numva umuntu ari gusenga ngo mana umwice mana umwice none nakebaguza nubwo tuba turi gusenga tuba tunafite ubwoba yaravuze ngo umwice mba ndakangutse ndi ndebye mbona nta muntu uri hakurya nta uri hakuno ninje ari kuvuga ngo inyice nakoze iki none si irampora iki none gusenga birananira arakomeza ngo mwice ndahumura arakomeza ngo mwice ndavuga nti ariko reka musange mubaze iki Imana iranyicira ndagenda nsanga ari mu mwuka reka data ari kuvuga n'indimi bamukoze nti niko iranyica nakoze iki ati ntabwo ari wowe none si nindi ati nawe ari wowe irisengesho warisenga ntibyagenze gute ati dufite dirigeante wacu banza hano mwe mutageraga badirije iyo na repete imbere anshira inyuma urumva ikimubabaje iyo na repete kuri mikorofone ku cumyera arayinyima akayabe yatirise ndi gusenga Imana ngo imwice tubwo ibyo nibyo uri kwifuza ngo ibyo nibyo uri kwifuriza dirigeante ngo apfe kubera mikorofone atari atagahuka ari kuwundi karahandurika icyo se uri kubona cyoroshe akivuga ngo mbese icyo kiroroshe sinzi ukuntu Imana antijiyere kwa gatoya ngiye kubona mbona afite inda y'amezi abiri Imana irambwira ngo mumbwirire ngo yabanza kwihana uwo mu ruho w'icaha agendana ko natihana ari nawe uzamwica ndamubwira numva ko Imana ivuze ati ndi Imana irambwiye ngo uratwite ati suri muganga nti oya ni yari binyeretse ati ntabwo uri muganga nti oya nti ndi umuhanuzi nti Imana irambwiye ngo nutihana iyo nda niyo izakwica ikimbabaje yakiranye n'Imana turi ku musozi yanga kwihana uyu munsi ntabwo akiriho kandi yari yazamutse ngo agiye gusengera nde dirigeante ngo Imana amasengesho nk'ayo dufite akanya gato Dawidi nawe ngo yayirije ubusa iminsi irindwi noneho ngo yanga kujya bateka n'inkoko bati Dawidi ntabwo arajya ati ndi mu masengesho umunsi wa karindwi ngabona abantu bari kongora ati niko ko muri kongorera ngo bari babimuhishe barwa ati nitubivuga none harapfa yanze kujya umwana akiri muzima nitumubwira ko umwana apfuye ubu ntarahuka ngo banga kubimubwira ariko arabimenya umuhanuzi wa mbere ni umutima buryo umuntu atari yavuga ngo wi ntabwo uyobewe ibyo wakoze Dawidi ati mwimpisha nabimenye bati ubwo wabimenye n'amahoro umwana yamaze gupfa Dawidi ngo akomeza kubana na Batisheba barangije babyara uyu mwana witwa Salomo Salomo avutse Imana ntiyarebaho Salomo avutse ahubwo iha agaciro ikizamukoresha niba mutana niwe mwongere mukomere Imana yacu amashyi Imana ikunda Salomo kuruta abandi bana ba Dawidi
yewe imuvugaho n'amagambo akomeye ivuga ko nari buzasimbura sekungu ivuga ko nari buzubaka n'inzu y'uwite ariko kubera amagambo imana imuvuzeho kubera ibyiza imana imuvuzeho ngo bene se ntibyabanezeza uwitwa Gadoniya ngo ababazwa nuko ibyo yari yiteze bitabaye kuko ngo Gadoniya yari azi ko ari buzasimbura se ku ngoma atungurwa nuko Salomo ari buzasimbura ngo ategura kudeta mwibanga bibiliya ivuga ngo afata abagabo 50 abagendera ku magare n'abagendera ku mafarashi arabwiye ati ndashaka ko dukora umuti ndashaka ko murya inyama mugahaga ngo afata inkari namara byica arangije ngo arabagabura arababwira ngo ndashaka ko dukora umuti ubundi mukangenda imbere n'inyuma muri kwangwa haragasingizwa umwami Adoni turebe ko twaburizamo umugambi Imana ifite kuri Saro ariko ndashimira Imana iherekeza ijambo ya ikaririndana n'uwo yari bwiye kuko ryaca mu muriro umuriro urazima ijambo rigakomeza muyikomera mashini bamutanani ingani ntama ngo barica bararya cyane ngo kwa Adoniya ngo yarazi ko ari uzaba umwami ngo yari umusore mwiza w'uburanga abahanga bwa ngo ko yakurikiranaga n'uwitwaga Abusalomo yari yizi ko ari uzayobora ariko rati Imana ntireba nk'abantu Imana ireba Salomo wavutse yitaho yavuki iha agaciro ikizamukoresha hanyuma ngo abagabo baramwemera n'ubwo ati turakugenda imbere turi kuvuga ngo haragasingizwa umwami Adoni ariko ngo igihe bari kumwamamaza murokorewe burya ntawiyamamaza ngo agere ku nsinzi ahubwo wamamajwe n'Imana arengaho abantu bari kuzamugeza ndakwifuriza kwamamazwa n'Imana nta kizakwitambika izakugeza ku mugambi wayo hanyuma rero ngo igihe bari kumwamamaza umuhanuzi Natani aba yanabimenye ko ndashimira Imana igifite abahanuzi Natani ngo arirukanka abwira batishe bati bya bindi Imana yavuze Satani yabirwanyije barukore kuba twaravuganye n'Imana ntibikwiyeho ko twagerageza icyiza cyo kuvugana n'Imana twe no ku munsi mubi tuzakomera muvuge ngo amena muvuge ngo amena Satani arwanya ibyo Imana yakuvuzeho ariko burya Satani nta mbaraga afite zo gukuraho icyo Imana yavuze kurwana arabishoboye ariko burya ntabwo ari umuneshi Imana ishimwe hanyuma Natani arirukabwira batishe bati bya bindi Imana yavuze Satani yabirwanya batishe bati none bigende bite Natani atumva ko Adoniya yiyamamaje ntibikweho icyo Imana yavuze ahubwo turacyafite amahirwe Dawidi aracyahumeka ihute kwa Dawidi umubazi nanjye kumuhanuzi ndazi inyuma yawe batishe bagenda ari kurimba tikera bakwiringiraga arahindura ati mana ibyo wavuze ubikurikirana ibihe nibi arirukanka wagere kwa Dawidi ngo yikubita hasaramuna Dawidi atuboninde dore ko yari yaratangiye no guhuma ariko nubwo Dawidi yahumye iyavuze kuri Salomo ntabwo ihuma ndashimira Imana idahuma tuwaninde bati batishe kuje batishe bati mbwiza ukuri hajya ninde uzagusimbura ku ngoma Dawidi ngo igihe akimusubiza Natani nawe barinje Dawidi atuwaninde sikandi bati ni Natani wowe kuje Natani atabisiraheli bose baguteza amaso tubwiza ukuri dukure mu rungaba Dawidi ati ni ukuri navuze ko umuhungu wanjye Salomo ariwe yeye kamvuga ikintu gikomeye buriya umuntu wese ufite indahiro y'Imana nushaka utuze urugamba uri kurwana indahiro izarwana weho wicecekere niba hari ikintu Imana ihagararaho ni indahiro iyo yirahiriye iyo yagize iki kabone nubwo wahura n'ibikurwanya weho urituriza indahiro ikagenda ikarwana paka Imana ishoje icyo yavuze nicyo cyatumye Imana yirahira ngo ni ukuri kuraburaba buriya Imana yirahiri bitandukanye no kuvuga ngo nguhaye ibi ariko ugomba kwitwara gute uvuga ngo ibigwaye ibi ariko birimo kondisi ariko yivuze ngo ndirahiriye reka mvuga aka kantu gakomeye iyo uriho indahiro y'Imana nubwo waje muri kabari indahiro iragenda ikagukura muri kabari ikagukuramo ikakugarura mu nzu y'Imana muranyumvise
indahiro yo uwo yinjiranye muri kabari imana iragenda igakurikirana ya ndahiro ikagukurura ikakuzana mu nzu y'imana hanyuma Dawidi aravuga ngo ni ukuri navuze ko Salomo ari we nzaraga ubwami nikimenyimenye munshakira umutambyi ubundi muzane ihembe ubundi muzane inyumba cyangwa sifarashi yanjye nicara mugende muje igihone muje kunyimikira Salomo ngihumeka none hangeze ahantu hakomeye burya intambara urusaku ntirukuraho icyo Imana yavuze ahubwo urusaku ni ifirimbi yibutse Imana gutabara abe humura kwiyamamaza kwa Adoniya ntibikuraho icyo Imana yavuze kuri Salomo ako kanya ngo bafata Salomo bamujyana ahantu bita igihome ngo bahageze bazamura ihembe bakimwimikisha amavuta bibiri avuga ngo ni ukwisira saduka abari kumwe na Adoniya baturwa urusaku n'urwiki igihe bagikekeranya babona umuntu araje ati izo nyama nimuzicire umwami yagize gute yabonetse kandi inyama bakigize gute bakizirya asite prainen ndashimira Imana itabura hinyura ngo isohoze ico yavuze bamaze kwimika Salomo Salomo arebye inzira binyuzemo arebye urugamba biciyemo ariko Imana igahagarara ku cyo yavuze aravuga ngo iyi nyimitsa Adoniya yagihumeka nkwiye kujya kuyishimira bibiri ivuze iki ngo azamuka ku kanunga karuta utundi ngo azamukana ibitambo igihumbi abazamutse ku kanunga haleluya niba hari isengesho rinezeza Imana ni isengesho ryo gushima muranyumvise niba hari isengesho rinezeza Imana ni isengesho ryo gushima iyo uzamutse ugiye gushima ikora n'ibiruta ibyo yakoze ntukaje gusenga ugiye gutura Imana ibibazo gusa ngo ibibazo nibivaho ureke kuja gushima ukwiye kuzamuka ukaja gushima ngo arazamuka ageze ku kanunga mureke mbabwire hari ibintu bigera kuri bine byatumye azamuka ku kanunga kandi ivugeho icambere yari yaravutse mu buryo butemewe n'amategeko nkuko nababwiye ica kabiri ngo yari umwana muto aravuga ngo njyewe ndi muto ariko impamagaye ntabwo ihamagara abakomeye ahubwo ikomeza uwo yahamagaye uvuge ngo amen icya gatatu yari agiye gusimbura umunyamaboko aravuga ngo gusimbura data wishe intare ntabwo byoroshe ariko iyamuhamagaye iyi guhamagaye niyo ibigushoye gusa ugakora n'ibyo we atakoze ngo azamuka ku kanunga aravuga ngo kuba yarishe intare iyabimushoboje nanjye niyo ngiye kureba haleluya icya kane yari agiye gusimbura uwakunzwe n'Imana cyane aravuga ngo muribuka ko Imana yavuze ngo iri kuvuga kuri Dawidi aravuga ngo mbonye umuntu umeze nk'uko umutima wanjye uwo muntu kumusimbura biroroshe ariko iyo wazamutse ku kanunga uvuge ngo amen Imana igukoresha ibiruta ibyo yakoze hanyuma ngo ari ku kanunga yagiye gutamba iryo sengesho rinezeza Imana ngo afashwe n'ibitotsi gake yasinzi Imana irururuka iraza imwiyereka mu nzozi iravuga ngo Saro ukoze ibyananiye abandi ubaye umwami none niho ubonye umwanya wo kuza gusenga abandi iyo babaye batwara sibo ntabwo baba bakiboneka muri repetisiyo amamagara uti uzi ko tuzarepeta kwa gatatu ati so umbwire perezida ko ntakiboneka kuko ubu mpagarariye abadaso ariko Imana ngo inezezwa nuko Salomo abaye umwami akazamuka ku kanunga iramanuka iyo uzamukanye intego Imana iramanuka iyo uzamutse uzi ibyo ugiyemo Imana igira ite iramanuka ngo irururuka iramubwira ngo Salomo we nsaba icyo ushaka Salomo nawe ngo ayibere umwana mwiza ayisaba ile paiden icy'ingenzi aravuga atumva ngo usabye ubwenge Imana ngo iranezererwa iramubwira ngo kuko ibyo ari byo nsabye tunsabe ko abanzi bawe bapfa wari ufite umwanya wakugombye no gusaba ko Adoniya aba ariko kuko unsabye icy'ingenzi uhaye n'ibyo utansabye nakubangiri nabwo bazagukurikira ntawe uzahwana ntawe mukomeye ntawe uzamukanye ukora ku mutima w'Imana iyo uzamukanye intego ukora ku mutima
ari muri aya mavuta avuye guhura n'Imana avuye kuganira nayo ngo amanuka afite ubwiza budasanzwe yandika iki gitabo cy'imigani aha mu bice 11 umurongo w'8 arandika ngo mukiranutse akizwa amakuba ari ku munyabyaha asubira mu kigwice nushaka kubimenya neza uzasome mu gitabo cy'umuhanuzi Daniel mu bice 3 uzasanga inkuru z'abagababa Saduraka Meshake na Abednego ngo umwami Nebukadnezar mu kibaya cyadura itegeko ryari ryarasohotse ko abantu bose bakwiye kuramya igishushanyo yabaje ariko ngo abantu bose bikubise hasi ngo haboneka abakiranutsi batatu ngo basigara bahagaze babati twe ntabwo turubararira ibyo tutazi ntabwo turubararira idatanga urubyaro ntiturubararira idakuraho umuruho ntabwo turubara abantu babwirane hari abantu bari bashinzwe kureba rero babwirane Nebukadnezari bati bujya twese nubwo twunamye hari abagababa Nebukadnezari ati abo barahari nibyo bambwe bati ni ukuri barahari Nebukadnezari ngo arabahamagara ababwiye ati niko ibyo bambwiye ni ukuri Basaduraka bati bigi ntabwo mwubaraye Basaduraka bati twe twubararira ivuga bikaba yategeka bigakomera tuzaho yadukuye 98 niyo yaturengeye tugiye kuburara yaratugaburiye twambaye ubusa yara ni Imana ishigikira umuntu ibyo kwiganye sabigiha Nebukadnezari atumva rero byabaye ubwa mbere ikondera niyongera kuvuga mwese hasi Basaduraka bati reka tukubwire ibyo twakoze ntibyadutunguye twabitekerejeho ntidushobora kubararira arababwira ngo ubwo niyihe mana mwiringiye irashobora kubakiza amaboko yanjye baramubwira bati twari twakubashe reka tukubwize ukuri ntiturongera no kuvuga izina ryawe ryose ahubwo turaricamo bati yewe Nebuwe sikomona niwe di bati yewe Nebuwe nubwitandukiza yigeze dutabara yigeze tumwara urukundo yadushigikiye birangiye abantu baratuvumye mura byari birangiye duhagara uyu munsi nubwo yaceceka yigeze ikora dufite ibyatuma tutubarara c'est le fait d'athèse dufite ibyatuma tutu baramubwira bati ni ukuri Nebu tugatinye gukoza satani isoni tugacogorera imbere y'utarakebwe zamubwire ngo iyo twiringiye ifite imbaraga z'ibiruta ibyiyita ibinyembaraga nubwo itadukiza yahaye ingumba kubyara turabibona nubwo itadukiza yigeze iturengera iyo dusinziye niyo idukangura iyo Mari Jose ziri gutembera mu nzu niyifata ikiganza igashira ku munwa uzi ko ari akantu kagiye mu kanwa ugasanga bafatiye abantu ngo ndakaze ngo ntabwo mu nzi uri igiki kariya ka Mari Jose ikaretse kakinjira mu nzuru rahira ko ifiyeri ritarahe babwiye yewe ikoze ku bwonko gato nawe bakwanura imvura iguye izuba ryava bakakwanura kagasura ni ukubera yosebu baramubwira ngo yewe Nebuwe nubwo itadukiza yigeze idukiza Nebukadnezari ngo uburakari buramufata itanura bari baryenyegeje arabwo ati munshakira abasore bafite imbaraga ngo barabashaka abasore ngo bafata Basaduraka barababoha disi ariko ijuru riri kubireba ariko mana we Yesu we kandi ibyo bari bari kubikora Yesu yibereye mu ijuru ntabwo yari yakaza ko ni mu isezerano rya kera ariko biravuga ngo c'est clair sans trop venir Yesaya yari yaramuhanuye aravuga ngo duhawe hanyuma ba Nebukadnezari bari kubaboha bari kugira bate agiye kubona babona Yesu batambutse ari abapepe ati nimuhumure turi kumwe
basaduraka bati ko tuzi ko utari waza ko Yesaya guhanuye unyuze Yesu ati nahoze muri mwe muhumure mbabanjirije mu muriro Nebukadinezari bati nimutubahe vuba muri kudukereza naho ubundi Nebukadinezari ari kureba umuriro basaduraka babonye utegeka umuriro bagati mutubahe vuba utegeka umuriro twamaze kumubona mugire vuba mwiduke reza ngo na Sitefano bari kumutera amabuye aho kubona amabuye yabonye umukiza Imana ishimwe basaduraka ngo barabafata babajugunya mu muriro umva icyiza cyo kuba umukirano umuriro usimbuka abakiranutse ahubwo ngo usingira babajugunye Yesu we umva ikindi umuriro wakoze ngo umuriro waciye ingoyi amaboko y'abakoreye Imana arasigara noneho basanga Yesu yamaze kuha amabwiriza batangira kuririmba bati ni ukubera Imana ngo bagiye kumva bumva mu muriro ahubwo habaye igiterane Nebukadinezari kuja guhengereza nuko ari kumva igiterane kiri mu muriro avuga ati niko umuriro usigaye uracuranga abandi baturi kutubaza iki waje kureba mu guhengereza ngo abona ngo harimo abantu bane icyakora ngo ishusho y'uwa kane ngo yasaga n'umwana w'intama avuga ati we twajugunye abandi bati twajugunye batatu Nebukadinezari ati ko ni kubona uwa kane kandi uwa kane we ntasanga arasa iyi mana twicaye imbere ishobora kutabana nawe mu kigeragezo ikaje guhagarara aho kiri mu kwikiza ishobora kutabana na mu kigeragezo ikaje guhagarara aho cyari mu kwikiza iherutse guhagarara nanjye nzabibabwira ikindi gihe amina ndi kwimura umurozi nyine nzagaruka oya nzagaruka namwe mwinyosha noneho rata Nebukadinezari ngo atangira guhenda henda abakiranutse mureke twibera abakiranutse uwo muri kumwe mumbwire ngo umubare w'ibanga ni ugukiranuka tuzarya ibyiza bye mu gihugu tuzabaho satana atabishaka tuzakomera atabishaka upfa kubura umuti watangira kubahenda henda ati mwokabyaramwe mumbabarire muve mu muriro basaduraka bati buretse naho ngo umuriro Yesu yari yawuhinduye ubusa bari kumva nta kibazo umuriro wahindutse akazuba keza basaduraka basohoka bari kuririmba bati kera bakuraraga mu minsi yatera noneho umva icyantangaje basaduraka ngo bamaze gusohoka Yesu yasigaye we mu muriro uzi impamvu yasigaye mu muriro ni uko ibyo gutwika abagenzi bigihari uzi ko mutanyumvise iyo asohokana na basaduraka uwawe yari kuzawuzimya gute we yawe barasohotse wasigara niyo mpamvu bagucanira umuriro ntikugira icyo kugutwara ni uko Yesu yasiga niyo mpamvu ubwo bataragwa hari baje kubona bakabona uhatambutse gitwa nuko Yesu yahasigaye muvuge ngo amena umukomera amashyi yo kabyara yogane umuriro wasimbutse abakiranutse ababajugunye ngo wahise ubatwika turashoje ariko nushaka kubimenya neza nubundi muri iki gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli urahasanga inkuru za Daniyeli bamujugunye mu rwobo ruri mu intare ngo zari zimaze iminsi zitarya ariko ageze mu rwobo ngo zimwe arazisasira izindi araziyoroza kubera iki ni uko ari umukiranutse ngo ararana nazo ariko mu gitondo abamugambaniye abana n'abagore babo ngo zabacagaguye bataragera mu ki hasi mu cyobo kubera iki ntabwo bakiranukaga uko waba uri ko kose haranira gukiranuka uzakizwa amakuba kandi umunyabyaha azasubira mu kigwi cyawe twaje kure tukabwa inkuru za Morodekayi muzi ko aho Morodekayi yari kumanikwa ariho Hamani yagize gute Sedren nakire neza ijambo ry'Imana hombeka amaso yawe umubare w'ibanga ni ugukiranuka uzakizwa amakuba iyi si turimo umuririmbyi yararirimbye ngo nta cyiza kirimo
uzayirokorwa no kubura umukiranutsi. Turi mu isi biduca intege, ariko iyo twiringiye ifite imbaraga. Mureke tuyihendahende, tuyibwire ngo twagize amahirwe. Turahuvugiye, haleluya, twagize amahirwe. Iri jambo ntabwo umuntu uri kimironka yumvishe, umuntu uri muri buwate ntabwo aryumvise. Ugize amahirwe weho waje aho Imana ivugira, kandi aha ni naho ikorera. Mureke twese duhaguruke. Ndakoresha umukozi w'Imana wambanjirije, niwe ugiye gusenga Imana atubwirira Imana ngo duhe imbaraga zo gushobora kuba abakiranutsi. Ibyo kutwambura ubunyangamugayo byo biragwiriye, ariko Imana yaturaritse ibirusha imbaraga. Egera hino usenge. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Mwanditse yaranditse aravuga ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Reka turambure ibiganza dushime Imana. Mana y'imbaraga, Imana y'ubushobozi, iri teraniro tubayemo tubonye ko gahunda ari ugukiranuka, tugakiranuka aho abantu batari, tugakiranuka turi mu kazi, tugakiranuka turi mu modoka, tugakiranuka turi mu isoko, tugakiranuka tubwiriza, tugakiranuka turirimba. Duhereze kuba abakiranutsi, iryo banga niwo mubare w'ibanga ni ugukiranukira mu uyu mujyi wa Kigali. Duhereze gukiranuka, turi mu ishuri turi kwiga,
duhereze gukiranuka turi mu masomo duhereze kugukorera gukiranuka duhereze kubwiza ubwenge na Salomo duhereze kumenya icyo dushakaho kuko wavuganye natwe bivuze biraba dutegetse birakomera yuri umugoro w'ubusabane wo kubana nawe tukumva icyo dushakaho dusabye ibintu bibiri dusabye gutindana nawe dusaba gukiranuka ibindi tubimenya ibindi tubikora ibindi tubyitaho tuzaba abagabo tuzaba abagore tuzaba urubyiruko tuzaba abakozi bawe bagukorera bagutinya bakubaha bagukiranukira bagakomeza ubane natwe umukozi wawe komeza umukoreshe z'imbaraga akoresha umwongerera izindi kugira ngo abone ibyo azabwira ab'igihe kizaza tugukomeye amashyi tukuvugirije impundu tugukuriye ubwatsi mu izina rya Yesu amen amen.